santa nyamahirwe ihohoterwa ryanshikiye je nari mfite umutwaro turi mu nzira nyine mu rugo turategwa hejuru y'ibita byabaye iri iwacu ibita bimaze kuba kujya twaduhunga nari mfite inda numva nyine ubuzima n'umugore ufite inda butari bwiza tugire ngo turahunga mu muhana wacu nje ndananirwa kugenda ndangije kunanirwa kugenda abandi baransiga bahitamo kunsiga babona twese titwogwa aho ngaho baransiga bamare kunsiga nyine abo bagizi ba nabi nyine bari badushaka baramfata njewe bamaze kumfata banjana mu gihuru bashike banshwe ku rupande mu maso kugira ngo simbarebe barangije bankuramo amahuzu yose bakoze izo bakora nyine kuko ntari ko mbareba ariko nyine kuko nari umumama menye ibyo bakoze hejuru y'ubuzima bwanje bangiriza ubuzima bwanje bari batatu barangize kwangiriza ubuzima bwanje nyine numva hari igihindutse mu buzima bwanje ndataha kuko nsankurikira baciye babagiye maze kubakurikira ubwo n'umwijima wari ubaye nyine kuko iri iwacu ntawe uzi uvuga ngo bamufashe ni ibintu biba biteye nk'isoni kugira ngo ubashe kubivuga ndagiye ndashitse nyine mbonye n'umugabo nyine bose iyo baba bagiye bahungiye ndashitse nyine turajyanye n'umugabo mubwiye nyine ibyambayeho kuko iri iwacu nyine ntiwashobora kuvuga ngo bagufashe nyine bagukorera violence ariko ndangije mbibwira umugabo kuko n'umugabo wawe ntiyoshoka bivuga nyine mu bandi hanze ngo avuge ngo umugore wanje ni iki gitendo bamukoreye turangije turaceceka habe mu ijoro tugiye mu bitaro dushike mvuga mu bitaro inda ivuyemo kuko yari inda y'amezi ane ivuyemo imaze kuvamo nyine turongeye turataha dushitse mu rugo nyine ntitwanongera tunabivuga nyine bumva kuko ari umuruho ubita byadushikiye nyine tugahunga mu buryo budashoboka nyine tugenda urugenzi rwihuta ndangize ga ndatuye kujya mvuye mu bitaro ndakomeza ngira uburwayi kumva mu nda ko harangiye nkumva umugongo kurangiye numva ubuzima bwanjye bwarangiritse ndangize tugira gutya tubona umumama umwe ngo ni Diriya umushinga bita ngo nihaguruke iri iwacu arangize aranturabiye nyine turamwegereye kuko akora muri ibi bifasha abantu kugira ngo baze kwivuza nyine bahuye n'icyo kibazo ndabimubwiye uwo mumama arangize abimfashamo nyine atwandikira transfer nyine kugira ngo tubashe kuba twoshika hano bakatuvura turangije turaza turashika baratuvura baratwakiriye neza tumaze gushika hano mu bitaro baratuvura bamare kutuvura turumva twarakize kabisa turumva nta kibazo harangize ejo bundi twumva baduhaye amasorti yo gutaha kuko arizo twifuza ariko icyo twifuza ni uko twabakangurira kugira ngo nabashe kubwira n'abandi ba mama basigaye iri iwacu kuko ni igihugu cyatewe nyine cyagize ibyo byago ababyeyi benshi barafatwa ku mbaraga ariko turifuza kugira ngo nabo bazabashe kuza kubavuza nabo babashe gukira kugira ngo babashe kuba mu ngo zabo barera abana babo kuko natwe twabyifujije bikaba bitugendekeye uko twari twifuza tukaba twarakize turifuza kugira ngo aba bantu bishimiye kugira ngo bazavuze abantu bene aba bahuye n'ibyo bibazo turabifurije umugisha kugira ngo bazite no ku bandi basigaye natwe tuzi ko tuzashika imuhira tukabwira n'abandi tubakangurira kugira ngo baze bivuze ni ibintu bidateye isoni twamaze gushika hano tukabivuga umuntu akavuga uko aribwa bakakuvura ugakira none dusabiye n'ukuri ibi bitaro turavuze ngo ababikoraho bose Imana izabaha umugisha ndavuze ngo aba babyeyi batwishingiye bakaba barakijije imibiri yacu ni ukuri turumva nta kibazo twarakize turavuze ngo Imana yo mu ijuru izabaha umugisha baratwitangiye bakurikirana ubuzima bwacu turumva ubu nyine ubuzima bwacu bugenda Imana yo mu ijuru izabaha umugisha namukwege nawe turamushimiye ni ukuri yaratwitangiye twe twaramwumvaga ntitwari tumuzi tukumva imirimo akora turavuze ngo Imana yo mu ijuru izamuha umugisha mu biwe byose icyo nabakangurira nababwira kugira ngo bazoze bivuze
bazoreka ibintu by'isoni kuko nizo tugenderamwo ariko akuvuga ngo ugire isoni woza mu bitaro ukavuga ugakira kuko twavuye twakize tuzobyara tuzoheka abana nabo ababyifuza n'ukuri twababwira ngo bazoze bivuze kugira ngo barebe ko barembera ubuzima bwabo babugarure bongere bagire ubuzima twabifuriza kubana n'abandi neza mu mahoro dukundana dusabana duhanana n'intekerezo kugira ngo twese tubashe kugira icyo tuzageraho ba mama sheri tunashukuru gisi muri tukamata hapa mukatutunza munafuata maombi yetu yenye tunabambia munatusaidia kwa magonjwa yenye tulileta huku mukatusaidia na tukapona tunasema Mungu awabariki Dr. Mukwege, naye tunashukuru vile vile zenye alitufanyizia mukupenda tuingie huku si atakuwa tunamuyua lakini tumemuyua mukufika hapa tuliona vyenye alifanya na watumishi yake wakatutunza na tunapona na tutaenda tunaambia wengine bakuye hapa wasaidie babatunze na bapone ndio vyenye anafanya anasaidia watu wenye walikumbwa na ile mashida tunasema Mungu ambariki kwa vile vyenye iko anafanyizia watu wenye walikumbwa na violence.